Muri kumwe na Tshisekedi Tshilombo Felix Antoine. Ah, uratangaje cyane, Tshisekedi Tshilombo tuturuka Kongo cyangwa? Aha niko yari ameze akiri umukene sha, ataraba umuperezida. Ah, bivuze ko ari we noneho umenya uko. Witegereza. Niwe nyirizina, n'abantu bari kureba iyi videwo babibona, babikubwira. Tshilombo ko usanze hano mu Rwanda, aka gace musanze bakita ngo iki? Aka gace bakita mu Gakenyeri. Mu Gakenyeri? Yes. Ni waba ujya Kongo cyangwa ahubwo uri kuva Kongo muri aka gace ko mu Rwanda? Navuye Kongo nza hano mu Rwanda, nari nje kubasura, nari mfite umucuti wanjye twiganye nyine muri Nuze, hariya muri bya bihugu bya Nuze. Tshisekedi, nawe ntabwo urabimenya ibyo bihugu rwose. Oya. Nawe kuba ukimbeshya. Oya, mba mbyibuka. Urimo urambeshya wowe. Oya, mba mbyibuka, ahubwo ni uko nyine. Tshisekedi, cya gihugu cyawe ni dore ibintu by'intambara bihoramo bya M23 n'indi mitwe myinshi itwaye intwaro, baravuga FARDC, nuze sobanura. Sha, bitewe n'umutekano muke niwo utuma nibagirwa ibyo bihugu bya Nuze mba narize. Umutekano nyine muke, amasasu mba numva. Tshilombo, urantunguye kweri kweri. Ni ikibazo, ntabwo ngutunguye, ahubwo niko byesitaye. Asante, tuzajya duhure ubutaha, si ikibazo. Ndacyahari nk'amezi nk'atanu. Bivuze ngo wahunze igihugu? Oya, ntabwo nagihunda, ahubwo ndi gufata ku kayaga. Sawa, turi kumwe rero buriya. Sawa, nta kibazo. Suhuza abantu bose bakubonye bakuze. Abambonye nabasuhuje, natuza Jacqueline umuhungu wa Kamayiresi, atuza Damuru n'uwo bita Mwogogo. Abo bantu nabo ni abanyapolitike bagenzi bawe cyangwa? Abo ni bavuga ngo bacuruza, umwe acuruza ibigage, ni ba bandi baba barananiranye mu gihugu nyine. Ariko bivuze nawe icyo kigage urakinywa, Tshilombo? Oya, ikigage nsigaye narakiretse bitewe n'uburyo numva kimenagura umutwe. Ayayaya. Kwanga. Perezida, wowe urantuburiye, ikigage urakinywa ariko kikakumena umutwe. Reka, kubitewe n'uburyo muganga yambwiye, ntabwo nsigaye ngikunda, nsigaye gakeya. Ndumva ari sawa cyane, tuzasubira ubutaha. Ni amahoro, ni amahoro.